abakunzi ba APR Football Club ntibishimye mwumvise interview ya Robertinho impamvu nafite interview y'umutoza Darko Nović nuko ejo atigeze avugana n'itangaza makuru yaciye aho bitu kintu cyanye no kuvuga uriya mutoza wenda mbere n'uko nabafana bamunenga mu kibuga ariko n'imibanire n'itangaza makuru n'umutoza nenga cyane kanje sinjya mubaza kubera ko n'umutoza uvugana uvuga ari shy ubona yasuzugwa ikintu kitwe interview avuga amagambo yagumisha mu kanwa buriya iyo kuri mikoro iyo amutunze mikoro imwegereje ku munwa ushobora kwikina ukayumva ariko wowe murebana murebana n'ukumubaza ushobora kumwumvira harimo kusubiza avuga nyina avuga gahoro ya ariko aba yabona abona ibintu yabimeje ejo none byose ayifatanye aho ejo ntabwo yaganiriye ntabwo yaganiriye ariko icy'abakunzi ba APR Football Club bibaza ariko n'abanyamakuru nabo reka nkomoze kuri aka kana Eno joko na match rangi nka Robertinho iyo ntamahagarika ari igende ninge na Cedric twamahagarika yabirukira kubafana bintu byo kujya kubona okay sinshaka kuvuga izina wasirini inshuti yanjye ni Petit Frere nta nicyo dupfa ariko kamemo ni amacho sirangi abanyamakuru so mu Rwanda mukajya kwirunda kuri wasiri Robertinho yarasubiye bari wa musangwane no kuri jangwane match eruka match za APR murajya kuvugisha jangwane ejo ni APR itsinda bizigira abanyamakuru bakomeye namwe bakuru namwe utangire musubire mu bibuga bajari nese mbiye bajari kena bakarenze ndavuze ni mujye mugaruka tujye mu interview oya ejo mundi abantu bose basigaye ejo mundi jangwane na wasiri bahindutse inkuru z'umujyi Julius yo kwa mutozo kibazo Julius muri Rwanda Premier League ejo mundi kuri match APR batsinda video abanyamakuru bose baje jangwane ihagaze mu kibuga aritereka arabahamagara bose bajyayo umutoza wa APR no ambere wabanje kuvuga byasebye ko Julius ajya gukatiwe interview avuga ati mumbabari yego simbyanze wamubaza ariko nyuma y'umutoza tujye tubanza kumutoza nibyo hanyuma rero niki kitagenda mu ikipe ya APR Football Club cyane cyane bijyanye n'imikinire abantu bose ko itakabari temeye kumutoza niwe kibazo cyangwa na APR ari bitagenda yego gufatiye match ya Rutsiro nyibere ku buryo umutoza afite ikibazo umutoza muri Mediane yari afite umukinnyi atangira match witwa Tadeo Lwanga kuri gatandatu ku munana hafite Richmond Rampti ku icumi hafite Ramine Ba uzi igice cya kabiri kigitangira ikintu yakoze yahise akuramo Richmond Rampti akuramo na Ramine Ba igice cya kabiri kigitangira ku munota 45 namo uwo bita Froduari n'uwo bita Ramazani niba mbyibuka neza niba uzanye Froduari na Ramazani urakoze Lorenzo Froduari akina gatandatu ufitemo na Tadeo Lwanga ukina gatandatu ubwo ishyizemo abakaseri bangahe babiri kandi urugushaka igitego Ramazani murabizi ko asanzwe akina umunani muri APR uhise umushyira ku icumi umuhindura umwanya ako kanya ukwemo abakinnyi babiri bashobora kugufasha gukreya nimero umunani uzi gupasa neza nka Rampti na nimero icumi ushobora gushotera kure nka Ramine Ba ubakuyemo deja uyu mutoza basi nawe ufite agatego igitego kimwe uyu mutoza muri kalite enye zigomba kuranga umutoza ndaza kubereka ko njewe nta muri match 15 zirenga amaze gutoza APR sindi kubona icyo afite kidasanzwe nanone ushobora kwibaza impamvu yazanyemo Froduari na Ramazana akavanamo Ramine Ba na Lampte ngo nibona kunganira ukibaza ngo ese bo bari gutanga ibiki muri iyo minota aba yabahaye abakinnyi bari kugaragaza ko icyo baguriwe ku mafaranga baguzwe n'abakinnyi bakomeye icyo ngiye kukijyaho mu gusimbuza bwa kabiri ndabigarukaho yaje gukuramo umusore ruboneka akuramo ndetse na Brafinda azana muzungu na Arsene hanyuma akuramo Mamadusi ahita azana Mbaoma umva aho abantu batemeranya nawe niba ubonye ko wenda Barafinda na ruboneka da mu mpande bitari kugenda neza ukazana Arsene na muzungu ikintu tubaze abana babiri si ugutera amakrosi bombi none se kuki udakuramo Tadeo Lwanga basi ngo ugarure ntuza kuri gatandatu Froduari none ugarure Ramazani ku munani ukoresha Arsene uruhande rumwe urundi muzungu urekeremo Mamadusi na Mbaoma baba bataka babiri kuko ufitemo abakinnyi batera krosi na bakagege na ba Claude bose bazitera ugira bataka babiri muri box utabonye igitego kuki ukuramo umwata ukamusimbuza undi mu minota 10 ya nyuma aho kugira ngo basi watakishe babiri aho ukuremo mu mediateri umwe imisimburize iri week reka neko gukoresha ijambo rya kazungu ni umuswa ntabwo ntago nta rugaje icyo mbaza twihuta ngiye ndibuka abafana ba APR muri stade amahoro bishimiye pe kuri match amaze gutsinda zamu ndibuka abafana ba APR bishimye abanze igitego piramide mu gihugu cya Misiri wariyo ubona ga APR igenda cyo twibazaga amakipe azajya rya bingahe umutoza ko yari uwo
abakinyi ko barabo ese koko abakinyi bahindutse abaswa ese uko umutoza ahindutse umuswa ese kuki nyine habyahindutse kana hahindutse match eshanu za championa match eshanu za championa umutoza ni wa wundi abakinyi ni babandi nyumva neza match eshanu za championa APR nagorira ubusa ku busa cyaje bakoze ikosa bayiterama APR tenseri ubusa ku busa APR rutsiro ubusa ku busa APR gasogi kimwe ku busa APR tsinda APR vision bibiri ku busa bya penalty APR ifite igitego kimwe cyaramine ba open play cyaramine ba muri open play batsinze gasogi icyo ni crisis ya coaching kubera iki iyo uri umutoza ngiye gusereza kuri aka kantu nejo dufite umwanya tuzaganira amakipe yo mu Rwanda bihagije umutoza agomba kuba afite ibintu byibura bine icyambere nukuzana filozofi iri clear abakinnyi bagasobanukirwa neza uburyo ikipe yataka uburyo defende uburyo uwa n'ibitego bikaba bisobanutse biborohera kubyumva icya kabiri ugomba kuba uri umuhanga mu kuzamura nivo y'abakinnyi nibyo wavugaga niba abakinnyi bafite nyine bakoze match nziza ya azamu komeza uzamura urwego rwabo kuburyo bagira consistency bahozeho bazajya muri championa bararcyaye icya gatatu ugomba kugira abakinnyi batoye umuntu abone wanahaye umwanya atara abastari gusa gukora na academy ikintu cyakane ari nacyo gikomeye ugomba kuba uri umutoza uri n'umuhanga mu bijyanye na recruitment wenda we si cyo mushinja ariko nivuga kare abakinnyi ari nababi wenda nibyo byatumye rishari wenda agenda muri rusange rero ntaho yabikwepera uko biri kose ntiwambwira ko APR ushaka gukina n'aya makipe mato gutya rutsiro etense gorira itatera mu izamu gwa n'igitego ngo imikino 5 tarakina n'ikipe ihangana ariko polisi nta mukura nta Kigali tarahura mu Kigali na Kigali tarahura na Porto rero ko mireba nakomeza gutya zirindwi z'ukwa 12 reka mukubita uya zagenda akirikare niba hari ibyo akosora nabikosore kare agabaye ikinyoranye tsindereyo kuri zirindwi z'ukwa 12